Yes, reka twongere tubahe ikaze muri showbiz trend. Jacobi, waramutse gute? Naramutse neza. Nawe waramutse neza? Ya, nanjye naramutse neza. Weekend urabona we? Weekend ndabona ari fresh cyane. Meze neza. Uyu wa gatanu iyo nta kizuba cyinshi kiriho, nta mvura yaramutse burya njye ntabwo twumvikana n'imvura. Ndabizi ko imvura imvura rero imeze neza cyane. Yes, turizera ko n'abakunzi bacu aho bari bameze neza. Uyu munsi ni ku wa gatanu ku itariki eshanu z'ukwezi kwa gatatu, kandi weekend ukwezi kwa gatanu ntabwo ujya mwibagirwa cyane ko buriya ari ukwezi kwanjye. Niyo mpamvu turizera rero ko bumeze neza. Ni show busy trends, tubafitiye amakuru menshi agiye atandukanye. Aho hasi buri kuhabona nimero, iyo nimero ushobora kuyoherezaho ubutumwa bugufi cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp ukaduha igitekerezo ku nkuru turagenda tukugezaho. Ushobora no kutubwira nawe uko weekend yawe ihagaze cyangwa n'indi nkuru. Nawe ushobora kuba ufite inkuru erega ntabwo nagaritswe twenyine, ntabwo twamenye, ntabwo wamenya. Gusa ikiza kuba cyiza uratubwira amazina yawe n'aho uherereye, ubundi utubwire ukuntu aho ngaho weekend imeze cyangwa se inkuru iri gutrending aho ngaho iwanyu muri showbiz. Ushobora kuba wabonye umuhanzi hari ukuntu waciye akavuga ati noneho muzi ibintu nabonye, ariko ibintu ufitiye proof n'ubundi. Yes, hari ukuntu umuntu araba hari abasani babitsimbye ukuntu, na cyane kariga abasani benshi nubwo bakiba hano mu mujyi hagati. Twumvise wa muntu uri kutubwira ngo gari karitsiye bagiye guhindura. Yes, abasani benshi ntabwo bakiba hano mu mujyi rwagati, bari mu nkengero. Rero ngaho ushobora kuba wamubonye ari gukora utuntu tutameze neza cyangwa ari mu bintu bimeze neza cyane. Nabyo wadusangiza ayo makuru rwose ntacyo biba bitwaye. Twigeze kwakira muri The Play ahanyeje mbona ubutumwa bugufi ngo yeyeyeye ngo ni uwo nguwo ngo yajyaga ngo aca ngo ku irembo iwacu ngo ari kurya amandazi. Bawemerewe kurya amandazi, ariko urumva ko ari umusitari y'abantu bamubonye. Ari umumirwa nawe arya amandazi. Urya amandazi. Hanyuma kuri uyu munsi rero dufite insanganyamatsiko cyangwa se topic turi buze kuganiraho namwe, mutubwire ubundi kuki ubuzima bwo kuri social media ubu usanga hari abantu bashaka kubwigana cyangwa se bwo muri filime. Ni ikibazo kiri kugenda kigaruka kandi kirafata indi ntera. Mu kanya turaza kubabwira n'inkuru ijyanye n'ibyo bintu. Abantu benshi bari kwigana ubuzima bwo ku mbuga nkoranyambaga, kuko wabonye kanaka ya postinze ifoto ameze gutya, nawe ugahita wumva wifuje kumera nkawe, ukibagirwa ko wowe utandukanye nawe. Turi kwiberaho mu buzima bwa mupfu. Hari abantu bagiye babona filime, ndibuka tujya guhitamo iyi topic twari turi kuganira ku bantu tuvuge nko mu rukundo, ugasanga yabonye filime rwose ya romance nyine, ukabona abantu ukuntu bari gukina birukanka ucanga ku mazi. Ugomba nawe ugomba gukundana nawe wakundana n'umuntu utazi kwirukanka nk'ibyo ngibyo. Turabizi ko muri movie cyangwa se abantu batarabimenya neza burya filime ntabwo umuntu aba ari we wanyaba, ahubwo aba yisanishije n'umukino bamuhereje ngo akine, na role bamuhereje ngo abe ariyo akina, akaba aribyo akina nyine kuko aribyo byanditse. Rero ugasanga wowe kora ko wayikunze cyangwa iki n'amarangamutima yawe, urashaka kwigana ubwo buzima kandi haba hari impamvu nyinshi zidashobora gutuma bisa. Tudatinze Jacobi, reka duhere kuri show busy trends zacu, ubundi ubwo topic baraza kugenda batwohereza ubutumwa bugufi, muratwandikira kuri WhatsApp, nimero niyo iri aho hasi. Reka duhere kuri iyi nkuru y'uyu mukobwa. Abastari rwose, abastari bo mu Rwanda muri uyu mwaka baje gusanga ibintu bya covid bitavamo, bya covid rekare ko byazarangiraga abantu baburudike nyine nk'ibisanzwe. Bahitamo ati n'ubundi ntiyari nta gisigaye nka umugani wa Christophe, niki gisigaye ko ngewe nawe duhari. Yes, uyu rero ni umwe mu bakobwa bakinira ikipe y'igihugu ya volleyball. Ni uwo mukobwa muri kubona mu ikanzu nziza y'umweru, yasezeranye imbere y'amategeko n'uyu mukunzi we. Uyu mutipe nawe akaba ari team manager wa UTB Volleyball Club, ni umuryango w'abasportif ariko mu ruhande rwa volley.
uyu mukobwa usanzwe yitwa Niyomukesha, yitwa Niyomukesha e France, akaba yasezeranye n'uyu mugabo witwa Mucyo Philbert. Mucyo Philbert akaba ari team manager nyine wa YouTube Volleyball Club. Uyu mutipe urumva yigeze gukora interview aravuga ngo yakunze uyu mukobwa amubona mu ikipe y'igihugu. Hari ukuntu nyine abantu bakundana bitewe na kariyeri, aho yamubonye wasanga nta handi wenda yari guhurira n'umukunzi we. Imana ikaba yarashimye ko bahurira muri volleyball. Yes, bakaba basezeranye rero mu mwaka ushize mu kwezi kwa munani, nibwo uyu mutipe yari yateye ivi asaba Niyomukesha ko yazamubera umugore. Undi nawe ntiyazuye, yazarabyemera, ariko kubera ko bari bamaze n'imyaka igera kuri ine bari mu rukundo. Kubera rero ibibazo bya COVID byahise biza, byabaye ngombwa ko ibirori byabo bigenda bisubizwa inyuma, kimwe n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye. Ariko biza kurangira bafashe umwanzuro bavuga ati n'ubundi COVID turabona ibyayo bitoroshye, kandi icy'ingenzi ni uko ngiye kuvuga ngo n'ubundi ntagike wanareka aya bo bari kugikora hano batemye nyina hari nacyo turimo kuvugaho, ugasanga ibintu twabyumvise hirya no hino, umuntu avuze agatemye ugapfa kukavuga nyine n'ubundi ntagike ntagike koko ntacyo. Aya ntago kiragihari sha. Yes, reka aba bombi rero Niyomukesha na Philbert Mucyo tubifurize kuzakomeza kugira urugo ruhire buriya. Yes, kuko buriya abantu bavuye mu mategeko, inzira batangiye izababere nyine nziza, aho ntibazaba urugero rubi ku batarabikora, ahubwo bazabe urugero rwiza rushishikariza n'abandi batarashinga. Yes, kandi n'ibindi birori byose bisigaye reka tubifurize ko bizagenda neza, nyagasani azabafashe ubundi anabubakire. Reka tukiva kuri aba basezeranye tuhite dukomereza kuri couple. Ejo bundi nabibabwiyeho, ariko nyibabwiraho gatoya, nababwira nti uyu munsi turaza kubisubiramo neza. Ni couple iri kuvugwa muri sinema, nabo bombi bakina filime. Bombi bakina sinema cyangwa se bari muri industry ya sinema mu Rwanda, ariko mu bigaragara baba bashaka nyine kubihisha, baba basa nibwo baracyabihishahisha, urabona n'ubushuti busanzwe bo bakumvisha ko ari ubushuti busanzwe bunakomeye, ariko ntabwo byaba bitangaje ko inshuti best friends byavamo relationship. N'ubundi rega buriya reka nkubwire, hari umuntu nigeze kumbwira, narambwira ngo umuntu muzabana muba mugomba kubanza kuba inshuti, kandi ngo urukundo rube rwiza burya ngo ni urutangira mu bushuti. It's a best friend, no, it's a friendship. Yes. Set it on fire. Yes. Aho rero uyu nta wundi ni umutipe witwa Bamenya Ramazani, n'uwo mukobwa uri kubona aho ngaho. Se ni umukobwa, reka tumwite umukobwa, ntabwo buriya niyo mpamvu babita abakobwa. Iyo umuntu atarakobwa buriya nyine aba akiri umukobwa. Urumva n'abantu batigeze bakobwa kandi bakaba ari ababyeyi, ubwo baracyari abakobwa. Ubwo rero ako kantu nzongera nkabaze neza, umuntu mukuru ari wabinsobanuriye, nzongera mwegere mubaze neza, mubwire nti none se nk'umuntu w'umumero w'ukuze atarigeze akobwa, buriya nawe twamwita umukobwa. Umuntu wabimbwiye zasubira we mubaze neza. Twari turi kubabwira rero kuri iyo couple ya Ramazani, uyu mutipe yamamaye cyane muri filime yitwa Bamenya. Bivamo n'izina ry'abaryo rimenyekana, tumuzi kuri Bamenya, ariko ubusanzwe yitwa Benimana Ramazani. Yaciye mbere yuko ajya muri sinema, yaciye mu nzira zitandukanye, yabaye umunyamakuru, nyuma aza kubivamo aza gukomereza muri filime ari naho akiri ubu ngubu. Uyu Ali Yakur usanzwe yitwa Alliance, nawe abenshi twamumenye muri sinema afite movie yiwe, kuri ubu ngubu afite na movie ye nimba yaraheze muri studio sinzi. Wamenye gusa turibuka hariya buriya no gupremiere ingano kugira ngo basohoye udutrailer, ego bavuga ko filime iri mu nzira, wanabonagaragara n'abantu batandukanye rwose bavuga ati filime ni umuriro, wabona abantu bayiposte
Fita amatsiko ariko wanarebaga n'agatera kayo ukabona ko kabisa ari nsirimu ukabona ko bamennyemo kabisa akantu imeze neza. Ubu rero aba bombi barakundana barakundana ariko barabihisha ntago babashaka ko tubimenye ntago wenda bari bageza nabo kuriya ntambwe kugira ngo tite tubimenye hagati aho. Impamvu bishobora kuba batifuza ko bimenyekana ni nyinshi wenda n'izabo n'urubanira ibyabo birabareba wenda ari igihe kizagera bakabimenyekanisha ariko nyine nk'uko ari abastari niyo mpamvu natwe tutabareka gutyo gusa tutabura kuza ngo tubibabwire kuko abantu ni abastari. Uyu mukobwa ari yakuru mbere yuko akundana n'abamenya cyangwa se mbere yuko tumumenya cyane kuko ubu arazwi cyane kuri Instagram muramuzi ndabizi mbere yabanje gushaka umugabo aha ni mbere ni mu bihe bya mbere rwose tubibona ko nyine ari uko yes iyo foto muri kuyibona uwo muntu bari gusomana niwe mugabo we babanje kubana bwa mbere banabyanana abana babiri irimo furukuru ntabiragara ariko hari indi Jeff ari buze kutwereka igaragara neza babyarana abana babiri wabibonye igaragara neza yes uwo mutipe niwe babyaranye abana babiri babanje kubana nyine nk'umugore n'umugabo babyarana abana babiri nyuma amakuru dukura mu nshuti z'uyu mugabo uyu mugabo yitwa Walter kuri ubu asigaye yibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amakuru dukura mu nshuti ze za hafi atubwira ko yatandukanye na Aria Cool kubera ko Aria yari amaze kuba umustari yaratangiye kuba umustari ibyo bindi twavugaga n'ubundi abantu baragenda babitubwira kwa kubaho nyine ubuzima bw'abastari akavuga ati buriya hari n'ibyo nyine bagiye bapfata ari ukubera ubustari nyine byo kuvuga ubustari ariko ugasanga wenda ni umustari niyo nkomoko niyo ngiyo amakuru rwose duhabwa n'inshuti z'uyu mugabo avuga ko yatandukanye n'uyu mugore we Aria kubera ko uyu mugore yari amaze kuba umustari mu bijyanye na filime kumvikana cyangwa gukomeza guhuza birananirana we bari barabyaranye birananirana kugenda bigubana biguru ntege byatangiye bigeza naho aravuga ati rero amda nta kuntu nyine bitagenze ariko rwose aho bigeze bibaye too much ikomereza ubuzima bwawe nanjye nikomereza ubwanjye baratandukana gutyo umugabo niwe wabanje gutwara abana numva buriya nako kantu ubundi kenshi muze kubona mu mategeko ujya usanga kugira ngo aba iyo batandukanye gutyo abana keretse iyo bakuze cyane ariko ashobora gutanga fact yuko umugore wiwe badashobokanye adashobotse kuba yarera abana yes urumva rero umugabo niwe wabanje gutwara abana nyuma yuko uyu ari yatandukanye n'uyu mugabo nibwo twahise dutangira kumubona ku mbuga nkoranyambaga atangira guslayinga izina aba followers bariyongera aravuga ati n'ubundi aba baye free abatangiye noneho kwenjoyinga ubuzima bwa gistari neza ari ubumwe uyu nibamenya muramuzi muri filime nyine aho yari arimo kwactinga bisanzwe nyuma y'uko rero ari yatandukanye n'uriya Walter yongeye kuvugwa mu rukundo ndetse bigarukwaho n'umwitangazamakuru cyane ubwo yari ari mu rukundo n'umutipe w'umuraperi witwa Shizzo yego wabaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uwo mutipe yari ari inaha baracudikana rwose bagirana ibihe byiza icyo gihe bijya n'umwitangazamakuru ngaho muri kubabona aho ngaho bari basohokanye mu gitaramo kimwe cye cyabereye hariya ka Kigali rwose bana banatambutse kuri red carpet icyo genda byibuka amafoto ibintu byari bimeze nabi niwe bahise bacudikana bakomeza gukundana ariko ntabwo byamaze igihe kinini urukundo rw'abo babiri nyuma y'igihe kitari kinini bahise batandukana ndetse uyu mutipe yisubirira muri Amerika. Mu gutandukana uyu mukobwa yahise akundana n'undi mutipe w'inyamirambo aho ngaho izina ryari rimeze kuba rinini binavugwa ko uyu mukobwa yaba yaraguriye uwo mutipe imodoka ndetse n'abantu babikurikiranye neza
uwo mutipe yakundaga kugenda mu modoka y'uyu mukobwa akamodoka kagaserika k'umutuku kameze neza rwose iyi mukobwa yabaga atagafite uwo mutipe w'Inyamirambo niwe wabaga ukarimo urumva niwe babemo barakunda nyuma yaho rero nyuma ubungubu inkuru igezweho nuko uyu mukobwa ari mu rukundo nabamenye ari mu rukundo nabamenye ariko bombi rwose bamenye uyu muvugishije arakubwira ati uriya ni inshuti yanjye ni inshuti magara rwose tuziranye kuri byinshi ni inshuti yakadasohoka YouTube ikiganiro yakoraga ati hari ibintu hari ijambo rikomeye hari ijambo rikomeye ni hari ibintu hari ibihe twagiranye ku buryo dapfa kunyibagirwa uko byagenda gute nanjye kandi sinamwibagirwa ndahibaza ariko ubwo bushuti gusa ubwo ni ubushuti gusa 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 ni ubushuti gusa abantu mwabonye iki kiganiro kuri YouTube abantu mwabonye iki kiganiro cyo kuri YouTube bamenya yakoze namwe muri bakuru muraza kubyimvira cyangwa izabyisobanura ukuntu avuga ko n'umugabo we araho yavuze ngo n'umugabo n'uwari umugabo we yarabizi ko hari ibyo tuziranyeho watazi ibintu byinshi nyine ibintu nk'ibyo ngibyo bita bikumvisha ko byarenze ubushuti harimo kandi ariko ariko nyine kuri iyo nkuru abantu bakomeze batwerezeho ibitekerezo hari ibyo nagiye mbona ariko nawe aho uri hose ugende utwohereze so ubuzima tubona kuri social media ni byiza ko twabushyira mu buzima busanzwe bwacu tubayemo ntacyo bishobora kwica cyangwa hari icyo bishobora kuzamura mu myumvire y'abanyarwanda uratubwira uko ubyumva wowe iyo umuntu ubonye umuntu yafashe ubuzima bwo kuri social media cyangwa se ubuzima bw'ibyamamare bubayemo ugashaka gushyira mu buzima bwawe hari ikintu bishobora kwangiza cyangwa se hari icyo bishobora kongera uragenda utubwira tujya ku yindi nkuru indi nkuru ikurikira nayo ubu ngubu ubu tuvugana ubu turi muri studio ubu turi muri iki kiganiro muri Showbiz Trends umuraperi Jay Polly ushize nawe babwiye ariko mbabwiraho gatoya umuraperi Jay Polly kabaka man ari kurangiza deal ya nyuma n'uruganda agomba kubera brand ambassador ushize ntabwo nari narubabwiye jacobi ubu twarubabwira turababwire cyangwa tuzaribabwire dufite na ya mafaranga yasinye niba ari miliyoni 200 niba ari miliyoni 100 ngahe byose tubibabwire reka tuzabibabwirira amakuru ku bakunzi ba Jay Polly no kuba ubungubu ari mu bijyanye n'imishinga biri kumuhesha amafaranga ubu tuvugana nyine ari muri deal ya nyuma ari muri deal ya nyuma n'uruganda agiye kubera brand ambassador rwenga ibinyobwa rukorera hano iwacu mu Rwanda twanze kurubabwira kuko urumva ubu nibwo bari gucrosinga deal reka noneho tuzababwira tuzaza noneho tuzanye byose turi kubabwira ngo bamuhaye miliyoni zingana gutya basinyanye imyaka ingana gutya uru ruganda bafitanye amasezerano avuga gutya na gutya yego ibyo nibyo tuzababwira ariko abakunzi b'uyu mutipe mwese ndabizi ko muri benshi abakunzi ba rap ze bakunze indirimbo ye bari gukorera amafaranga twizere ko agiye noneho kuza atwiyereka mu bundi buryo nka kabaka ko nk'umuntu wabonye Jacobi reka twikomereze ubwo abakunzi bacu tuzaza tubabwira tubaramburira ibya Jay Polly ubwo ari rwo amafaranga basinyanye ibyo bumvikanye n'ibiba ari ngombwa gusa icyo wakabaye umenya kuri kano kanya nuko ari kubyaza umuziki we umusaruro twagiye noneho iyi nkuru niyo igomba guherekeza ya topic twababwiye tugitangira ibi bintu nyibyumva mbere yuko mbyumva nabanje kubona ifoto mbona ifoto ndayireba neza ndavuga ati ibi bintu ndi kumva ubanza atari byo mbanza bya nibyo ku mbuga nkoranyambaga gusa ndavuga ati ibi bintu si bya bindi abantu b'abatubuzi baza babeshyera umuntu ariko ndicara ndabireba neza ndabyanariza ndabikurikirana nza gusanga nibyo koko ariko naratunguwe Jeff natwereka ifoto ikurikira iyi nkuru yiriwe ivuga ku munsi w'ejo
umuhungu umusore w'umunyarwanda mwiza rwose yaragiye yihindura umukobwa ni ibintu twavugaga ku munsi w'ejo bundi ndatekereza tuvuga aba ntabwo twari tuzi ko mu Rwanda bibaho urabona ko aho ngaho ni umutipe ntabwo tuvuga ko surgery transformation ishobora no kugera no mu Rwanda ubundi byavuye he ni ibintu byatunguye abantu benshi urabona ni umutipe mwiza mu gakoti rwose ameze neza hanyuma reka Jeff atwereke indi foto ikurikiraho y'ukuntu uyu musore yigize nyamukobwa urahita wumirwa ngaho ndebera iyo foto ndebera ibi bintu ubundi umbwire uyu mutipe w'umunyarwanda ukiri muto rwose yabaye umunyarwandakazi ubundi kera najyaga numva inkuru ngo niba ushaka kuba umuhungu ngo uzarare n'isekuru ubundi ngo uzabyuka ngo babaye ku mugongo ariko nanahani ibintu bimeze Iyo tipe njye ndamwita umusore kuko tumuzi n'umunyarwanda witwa Lionel. Ariko ubu ngubu asigaye yitwa Lili Tron. Yanahinduye amazina. Lili, hey Lili. You're beautiful, Lili. Ni ukuvuga ngo ibi bintu twumiwe iby'uyu musore wigize umukobwa twumiwe. Urebye amafoto ye utari usanzwe umuzi nta hantu watekereza ko yigeze aba umukobwa habe ntabwo wamenya ko yigeze aba umuhungu hari abantu bajya kumutereta sinuri kubibona singiriza Instagram ye nk'iyo tubanzaho iyi foto hari umuntu utari kuko hari umuntu utari kwemera ko ari umutima avuga turi ntera kareka bwo kuza mubeshya ese wari kuvuga gutereta iyi si Instagram ye urabona da posting ifoto abatipe bose bakaza bashyiraho imitima you are beautiful iki ni iki ibintu nk'ibyo ngibyo ntimubibona singiriza ah ibintu twari twarabonye ku mugabo ise wa Kardashian nawe yari yihinduje ariko we yihinduza ashaje sorry ariko uyu we mu bwana bwe yari no nubwa umunyarwanda wa mbere tubonye uko ariko turese no mu Rwanda no muri Afurika ntabwo tumenyereye ibintu nk'ibi wenda biraba ariko ntabwo tubimenya ariko ni kesi nkeya ushobora kubaraza abanyafurika bagiye bihinduza mu buryo nk'ubu ngubu ariko uyu mukobwa uyu muhungu ukuntu yabikoze ni ibintu bitangaje afite amabere ikibuno ariko sinakubwira udusatsi reba muhuriye muri resitora wajya ugira ngo ni akabebi kari aho ngaho nako nyine kari gufata breakfast cyangwa iki gusa ikiyongereyeho kuri uyu Lionel njye ndavuga Lionel kuko wiyise Lili ni Lionel wabaye Lili Lionel wabaye Lili ari ni umwe mu bantu nabo bagurisha amafoto yabo cyangwa se video zabo z'ubwambure cyangwa se z'urukoza soni kuri rwa rubuga twa rubuga yes Shadipo nawe asigaye acururizaho twabwiye ubu ubu nawe he's making money ubu nawe rwose amashusho ye ari kuri urwo rubuga ibyo unyumve ubu ari muri kategori imwe na ba Shadipo kandi yari umutipe uyu musore rero ikintu kinatangaje nta nubwo ibintu yabikoze kera ntabwo yabikoze kera ko nta myaka ine ishize amakuru igihe cyavuganye n'abashuti be n'abahoze ari abashuti be mbere akiri umuhungu bababwira ko kuva aho yatangiye kwihinduriza umukobwa yahise broka abashuti be bose ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo batazajya bareba amafoto ye cyangwa amashusho ye aba ari gusharinga cyangwa postinga kugira ngo yes kuko abashuti n'ubundi ntabwo babura kugutokinga yahise ababuroka bose ahitamo kwiberaho muri ubu buzima nyine bwa gikobwa ibi ngo yabikoze muri 2019 usanzwe akababa muri leta muri yarabi leta zunze ubumwe za Amerika mu mujyi wa Dallas niho asanzwe aba uyu mutipe ariko ni umunyarwanda pire ntabwo ari ukuvuga ngo umubyeyi we ngo ni umunyarwanda ni umunyarwanda pire yagiye hariya avuye mu Rwanda
ariko guhera muri 2019 nibwo yahise atangira urugendo rwo kwihinduza none ndebera uyu munsi ukameze aturugendo hanyuma rero icyo twari turi kuvuga n'ubundi topic yacu uyu munsi kuba ari umunyarwanda ibyo binyemerera cyangwa se bishobora gutuma ntekereza ko nta handi yabibonye atari kuri social media nta handi yabibonye kuko mu Rwanda nta wundi wigeze abikora kandi uyu mu Rwanda byashobora yabonye wenda hari abandi bagabo bihinduje birakunda Nyuma arambwira ngo uyu mukobwa uramubona gute se ndumva nyine ni umukobwa bisanzwe si umukobwa se nyuma arambwira tuzi ko ari umuhungu ndagereka reka ati ndaya ati no ibi ntabwo bisanzwe kuri kiba utubwire wowe ubuzima bwawe ubona ubwo kuri social media ari bwo wazana mu buzima bwawe nta kintu bishobora kwihindura kuri societe nta kintu bushobora kwica aho uragenda utubwira mbere yuko nyuma yuko tuvuga iyi nkuru yes. Ku musozo tugasoma yes. Reka dusoreze kuri iyi nkuru ubundi tuze dusoma ubutumwa bwanyu bwose ubwo mweje mu butumwa bugufi cyangwa kuri WhatsApp mwandikiye kuri iyo nimero hari hashize igihe kinini umuhanzi Diamond atavugwa mu bintu by'urukundo cyangwa atavugwa n'abakunzi bashyashya twabonaga Tanasha nyine yaje kumusura Zari gusubira mu buryo Zari yaje kumusura tukumva ngo zucu ko babyanye ariko none ubu ngubu ari umuntu wajya kuvuga ngo azazenguruka East Africa none ndabona rero biri gusyabisigaye mu Rwanda asigaye mu Rwanda no mu Burundi n'ubundi bakavuga ngo biri kunurwana gato rero Diamond mu minsi ishize abonaga ko hari hari n'umukinnyi wa filime hano mu Rwanda bavuga ya mukobwa nihuri mu rukundo na Diamond ariko arabihakana ati reka twahurira he ngewe kuri ubu ngubu rero umunyarwanda kazi ari kuvugwa mu rukundo na Diamond rwose biri kuvugwa mu bitangazamakuru byara muri Tanzania inkuru hari nuko Diamond acuditse bikomeye n'umwe mu banyarwandakazi nguwo muri kubona kuri screen zanyu uyu mukobwa yitwa Jacinta Makwabe akaba ari umunyarwandakazi ariko abano muri Uganda muri Tanzania no kuvuga ngo mama we yes mama we ni umunyarwandakazi papa we akaba umunyatanzania yakuze aba muri Tanzania ariko ntabwo yirengagiza ko afite n'inkomoko mu Rwanda uyu mukobwa niwe wari waserukiye yari yaserukiye Tanzania mu irushanwa rya Miss Africa Calabar. Ryari ryitabiriwe na mu Rwanda byari byitabiriwe n'uyu mukobwa wabaye igisonga cya Miss Rwanda ubushize. Niwe wari witabiriye. Uyu mukobwa rero uyu Jessica Jacinta. Ni Jacinta Makwabe niwe mu minsi ishize yakoranye ikiganiro kuri radio ya WhatsApp bamubaza iby'urukundo rwe na Diamond ariko nawe ukabona ko ari kubikwepa
ari kubica ku ruhande adashaka kubyemeza neza ariko hari ukuntu ubaza umunyamakuru ushaka kukubaza ikintu wagikwepa ugahita wumva ahubwo aho ugiye niho heza kugira ngo uhite ubihurizayo bamubaje ibyo gukundana na Diamond avuga ko Diamond yavuze ati Diamond ni umusore mwiza ntabwo nabyanga amaye umwanya ntabwo namwangira rwose ko dukundana arangije nyuma aza kongera kuvuga ko ashimira Diamond cyane avuga ati ndamushimira cyane ko buriya yankoreye ibintu mwe mutazi baravuze ati se ni ibihe ngo ntabwo najyana ngo mbivuge muri detail ariko yaramfashije cyane anahishura ko aravuga ati Diamond buriya yagize uruhare rukomeye kugira ngo nsoze amashuri yanjye kwiga kwanjye yagize uruhare rukomeye mu kwiga kwanjye abantu bavuga ati ubwo urumva nyine yarakwishyuye mbere hose ntago bije ubu ntago bije ubungubu bimaze igihe ahubwo ubungubu nibwo bitangiye kujya ahagaragara nibwo bitangiye kumenyekana iby'umubano we na Diamond ariko uvuga n'umukobwa ari reka mvuge reka nkoresha agaterme abantu bakunze gukoresha abagajene b'ubu baravuga ngo ni umukoboyi ntabwo afollowinga Diamond kuri social media zose ariko yirirwa mu posting no aravuga ati njyewe ntabwo gufollowinga umuntu ari byo bigaragaza ko mufitanye umubano cyangwa mufitanye ati n'ababyeyi banjye simba following kandi n'ababyeyi banjye ntibivuze ko ntabakunda ndabakunda kandi cyane ntawabandutira ariko ntagomba following aravuga ati ntabwo kuba following cyangwa gufollowing umuntu ari byo bigaragaza ko mukundana cyangwa mufitanye umubano runaka wihariye so ibyo rero uyu mukobwa niwe uri kuvugwa mu rukundo na Diamond murabizi nta kintu ajya avuga aba yicecekeye ku bibazo nk'ibi ahubwo nyuma ibikorwa biza kugaragara mugahita mumenya ukuri kwabyo imbere tuzaba tubimenya uko byifashe showbiz trends twari tubifitiye za rizo hanyuma reka turebe mu butumwa mwagiye mutwohereza n'ibitekerezo mwagiye muduha ku makuru twabagejejeho no kuri topic twavuzeho kuri uyu munsi hanyuma ngiye rero uko ngiye kubigenza ngiye guhera ku bantu banditse hakiri kare ati Kaze Eritien na Jacobine ni Kred Gasogi naho mbona umuco wacu turi kuwutatira tugashaka kwigana uw'abandi kandi agahuga umuco wako please ndabinginze munshakira amakuru y'umuhanzi witwa Master G murakoze Master G Jerusalem Master G tuzamushaka ati aho wow Jacobine I think nuko ntekereza ko umuntu imitating a social media life ku buzima bwe not buba ari fake kuko ibi tubona kuri social media nubwo ari bwo buri kugendana n'iterambere kandi bugezweho buri iyi myaka kandi society ngari ariyo ireberaho ati this is my view ariko ntekereza ko umuntu wa nyawe yagakwiye kuba we bigendanye nawe mu bushobozi bwe Zubeda ndamusuhuje iyo wari utanze igitekerezo ati umuntu nyine agomba kubaho nkawe akaba we we yansekeje ati mana ntimukabeshye mana yanjye inshuro ziriye uwo si umuhungu ni umukobwa abaye ari umuhungu abantu baba isi ibarangiye n'izina rya Yesu nubwo ntaherutse mu rusengero ngo Yesu Kristo rero yatangaye ati siko Mana dukwiye kwitegura ni ukuri imperuka iri hafi yo ntangira uyu munsi ibintu ntabwo byoroshye ati mwaramutse se mutubwire niba uwo musore wihinduje umukobwa niba igitsina baragihinduye igikobwa ni Gabriel of course yes barabikora ubushize twari turimo kubereka Kathleen Gina uko nawe yihinduje ariko yari anashaje ariko umusaza afite abana bakuru afite abana yego ni step father wa Kardashian wa Kim Kardashian ariko urumva ni se nyine ibibazo muri gutandukira insanganyamatsiko z'ibi twavuganye ati mwaramutse neza ni code
bakunze kwita padiri ndi hano ku muhima none umuhungu ubwo bamutera inda akabyara ntabwo bishoboka inda yarago byashoboka kuko byasaba ko babara namuhinduriye nyababyeyi kandi bakamushyiramo nyababyeyi ko ntayo umuhungu abafite urumva rero ibyo ngibyo ntekereza ko bitashoboka ibyo ntabwo byashoboka kandi ebe ku butumwa busanzwe bwa bwabaye bwinshi so ndahera asina none ake bamenya ndababaye gukundana iyi message ntago nayisoma ntago nayisoma ntago harimo ntago nawe niyubashye nanjye uri kuyisoma ati hey turabakunda ni Sadiki ku gisozi tubahaye ikaze mutubwira amakuru ya Eric Senderi warumva bitabaho Yarumva bitabaho. Senderi afite n'indirimbo nshyashya by the way. Nanyarukira kuri YouTube channel ye uyirebe afite indirimbo nshyashya yashyize hanze ku munsi w'ejo nyuma y'igihe kinini yari amaze asa nk'ucecetse cyane. Jya kuri YouTube ye urebeho indirimbo nshyashya Eric Senderi yashyizeho. None abantu bari kubaza ibibazo. Ati no kuri buratubesha ati none se bwashobora kujya mu mihango. Ntabwo bishoboka baratse neza uwo mugabo arantangaje pe. Idada ariko tananose ko babyaye akajyo mana yanjye ibintu wanditse ntabwo bisomeka neza ati nitwa Jean Claude Rubavu uwo muhungu uhinduje umukobwa aseje igihugu cyacu ngiye gushaka none umuntu wanditse ibijyanye na topic Timimi mimi naitwa Patrick dunia ya leo ni hatari social media inadanganya watu social media iratubeshya iratubeshya beshya ibyinshi biba biri kuri social media rega acting ati nitwa junior agaba ibyo bibaho mu gihugu cy'abaturanye muri Uganda hariyo amavuta ahindura umuntu ahantu hose ashaka guhinduka ariko nubupfayo buri ari amavuta yanakuzanisha amabera ati nubupfayo ngo ubw'abantu byazanisha n'umuntu amabera ganakuri ati hey BTN aha tugaturumiwe nitwa Danieli ndabakurikiye gusa umuhungu arandangije mutubwire ubuzima bwo kuri social media ningombwa abantu bagakwiye kubwiga kuri social media cyangwa nabo niba hari icyo wiganye kuri social media kikagute guha utubwire udusangize nyine experience ugati nyine natambutse nk'abamizi uzi ibintu byambayeho utubwire udusangize experience cyangwa ukavuga ko ntahagira utubwire ukuntu yohereje nk'umuntu amafoto cyangwa yamuhaye nka account yo kuri Instagram ugasanga ni ewan ni icyuma bya dali bajya guhura agahita ushyo ati uva hano ufatira ahantu ati yesu we isi yararangiye ni ukuri pe gusa ndumiwe abasenga musenge turi mu bihe bya nyuma ni frola igikondo ndabakurikiye buri munsi niturije gusa ndabakunda natwe turabakunda cyane abantu b'igikondo none ibibazo muri kumbaza wagira ngo turanese ngo ntabameze nk'igipfurizo ni ibintu bidasanzwe nyuma y'ikiganiro ushobora kunyarukira kuri YouTube channel yacu ariyo BTN TV Rwanda ukongera ugasubiramo ikiganiro cyose hanyuma ugatanga igitekerezo cyawe kuri iyi nkuru nabonye abantu benshi batwohereje ubutumwa kuri uyu mukobwa mutubaza ibibazo bigiye bitandukanye jya kuri YouTube mu kanya nyuma y'ikiganiro uhita ujya kuri YouTube ubundi ushyiremo igitekerezo cyawe kugira ngo kuko hano amasaha nayo aba ari kwihuta kandi ubutumwa bwanyu bubabuza ari bwinshi cyane brave hano Kicukiro ndabakurikiye cyane Diamond n'ubundi azarangiza Afurika umusore wihinduje we si we wenyine na hariya ku gisozi hari uwo nahabonye ariko we ni umugande mana nawe wihinduje se abantu ariko babitandukanye ubundi dusanzwe tuzi ko nyine abantu basanzwe bitwa abatinganyi baryamana n'abandi bahungu bahuje igitsina ntabwo bo baba barahindutse abakobwa nyine uwo mubona ukabona ko ari umuhungu ariko witwara nk'umukobwa ariko nyine baba barakuze sajarire agahinduza wenda byose akagaragara nk'umukobwa ariko normally atari umukobwa kuko abenshi nta mabere baba bafite ahubwo usanga abenshi nyambona mbabona bagenda bareza udutuzi imbere ariko uyu nguyu we biratandukanye we amabere ariho nyine ubona ari umukobwa totally
uyu nguye atanze igitekerezo ati ubuzima bwo kuri social media nge mbona atari ngombwa ko bwigana kuko ahenshi abari montage ano batazi uri ubwo montage ariko nza muri mubi Jacobi ubutumwe bwo ni bwinshi ariko reka tuze guhurira kuri YouTube mu kanya urebye ikiganiro utubwira none uko bimeze yes utubwire wowe nawe uko byumva cyangwa uko ubibona mwakoze cyane mwese twabanye muri show busy trends yanyu misozi cy'umweru mu kanya gato ni weekend urundi biriyo bigeze nyuma ya saa sita weekend bayatangiye ubundi hari ijambo ry'Imana hari abantu benshi bagiye bavuga ngo ntibaheruka gusenga none ijambo tugiye kubabwira rero Uwiteka Imana aravuga ngo genda ubeho mugende mubeho rero icyo ngicyo ari cyo cyane twe twababwira muri uno munsi ubeho neza weekend uyimare umeze neza niba ari ukwicuza wihane ntawamenya wasanga irangiye neza cyane ikazarangira mu myaka ijana ntawamenya gusa mukomeze mugubwe neza aho muri hirya no hino hatandukanye mukomeze gukurikirana BTN TV Yes, katushimire na Jeff wari uri kuri technique. Wakoze cyane. Mu kanya mugiye gukurikira amakuru na mugenzi wacu Fabiola. Hanyuma nyuma ya saa sita murakomeza muryoherwe n'ibiganiro bya BTN TV. Agasobanuye karagarukaho n'ibigira ikibazo ejo nabonye abantu banyandikiye bikomeye cyane. Agasobanuye rwose bigomba kubaho ko twagura iminara kugira ngo mujye mubasha kudukurikira neza. Niyo mpamvu ejo mutabonye agasobanuye ariko uyu munsi y'abantu ntugiye kure cyane. Mwakoze cyane mukomeze kugira ibihe byiza.